Yes, mbanje kubasuza bakuzi ba Pilot Rwanda aho mereye mu Star Crisis yose gomeze mbifuriza amahoro n'imigisha mu byo mukora byose nk'ibisanzwe ni Pilot Rwanda yacu ari bagezaho amakuru menshi agiye atandukanye amakuru abayibanda ku myidagaduro y'imikino ndetse n'andi yose abagenda cicikara hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yarwo tutabatindiye tugiye kugaruka ku nkuru ikomeye cyane ya Sat buri mu gahinda gakomeye cyane nyuma yuko yakoranye indirimbo n'umuhanzi Mbedi ariko ikaba itarakorerwa amashusho ndetse akaba yarategereje ngo ibe yakorerwa amashusho n'indirimbo rwose bakoze mu mwaka w'2018 indirimbo uyu musore rwose bakoreye muri Wasafi Records ubwo uyu musore yari mu gihugu cya Tanzania ndetse na Mbedi bagakorana indirimbo bahujwe na DJ Pole ariko bikaza kurangira indirimbo idakorewe amashusho ndetse iyi ndirimbo ikaba yaragomba gukorerwa amashusho ubwo Mbedi yagomba kujya mu gihugu cy'u Burundi gukorayo igitaramo ariko bikaza kurangira icyo gitaramo kitabaye kubera impamvu zitandukanye turi bagezeho muri iyi nkuru Mbedi rero akaba atarabonetse iyi ndirimbo bikaba birangiye uyu musore Sat B umuhanzi ukomeye cyane mu gihugu cy'u Burundi umwe mu bakomeye ndetse no muri aka karere akaba indirimbo yayishyize hanze idafite amashusho kandi bikaba ari ibintu byamabaje ku buryo bukomeye cyane reka tubagezeho iyi nkuru yose uko yakabaye Sat B yababajwe cyane no kuba indirimbo ye na Mbedi yitwa Beautiful indirimbo bakoranye yasohotse idakorewe amashusho nyuma y'imyaka ibiri batabasha guhuza gahunda neza muri 2018 Sat B uri mu bahanzi bakomeye i Burundi yakoranye indirimbo na Mbedi imyaka ibiri yari yirenze indirimbo ibitse itegereje gukorerwa amashusho nubwo yarinze isohoka idakozwe indirimbo Beautiful Sat B yayisohoye mu rutonde rw'izindi 8 zasohokeye rimwe kuri album yise Romantic Sound Sat B yabwiye itangazamakuru ryo mu Rwanda ubwo yaganiraga naryo ko yahisemo kuyisohora kuko yabonaga bigoye ko aya mashusho azafatwa nyuma y'imyaka ibiri yose yategereje kuyafata bikaba byarabaye iby'ubusa Sat B kandi yagize ati Mbedi naramubuze kandi rwose indirimbo yari iri guta igihe yansabye ko twayireka tugakora indi ariko ntekereza ko yari yo nziza iyi ndirimbo imaze iminsi isohotse Mbedi naho aragaragara yimenyekanisha cyangwa yipostinga ku ma Instagram cyangwa ahantu ari hose avuga ko hari indirimbo yakoranye na Sat B ariko Sat B we yavuze ko ari uburenganzira bwa Mbedi kuba yayamamaza ariko ko byari kuba byiza yabikora ati byari byiza yamfasha kwimenyekanisha kuko byari kungeza kure gusa nta kundi nyine icy'ingenzi yaragikoze nuko yemeye ko dukorana indirimbo kandi ndabimushimira Sat B yavuze ko yatangiye gutekereza uko yakwikorana urugendo rw'umuziki akagera kure hatarindiriye gufashwa n'undi uwo ari we wese ati yakoresheje ingufu ze agera kure ubwo yavugaga Mbedi nanjye rero ngomba gukoresha izanjye icyiza n'uko yamfashije abajijwe impamvu ubari bigafasha icyemezo cyo gusohora indirimbo Sat B yagize ati kuva mu mwaka wa 2018 nagiye nihanganira gahunda ze zose ariko hari igihe umuntu habona ibintu bye biri kudindira ku rwego nawe abona ko ari gusubira inyuma yakomeje agira ati Mbedi si umuntu mubi ni mwiza cyane uruhare rwe rwari ukwemera ko dukorana indirimbo kandi nicyo gikuru kuwa gatatu tariki ya kabiri Ukuboza 2020 Sat B yashyize hanze indirimbo 9 ziri kuri album ye yise Romantic Sounds zirimo n'indirimbo yakoranye na Mbedi ya album iriho indirimbo nka Miss You Talk To Me Beautiful yakoranye na Mbedi Baby Girl yakoranye na Herbert Skills Waiting Cousin Ce Soir yakoranye na Herbert Skills nayo Nico Bie na CDB izo nizo ndirimbo ziri kuri iyo album Sat B yahuriye na Mbedi muri Wasafi Records mu mwaka wa 2018 ubwo bose bari bagiye gukorera umuziki muri Tanzania iyi ndirimbo yabo yagombaga kuba yarasohotse mu mpera za 2018 ariko hazamo imbogamizi zinyuranye amashusho yayo yagombaga gufatirwa i Burundi mu mpera za 2018 ubwo Mbedi yari afiteyo igitaramo bagombaga guhuriramo ariko nabashe kujyayo
nyuma y'iki gihe gahunda zo gufata amashusho yayo zagiye zigorana kugeza ubwo bitagishobotse. Ngira ngo murabyumva rwose ko uyu musore Sad B indirimbo yamaze kwishyira hanze, ndetse akaba ari indirimbo nziza kwabashe kuyumva. Nawe niba utarayumva wagenda ukayireba ukandika Beautiful by Sad B and Medine, indirimbo nziza cyane, n'indirimbo abantu benshi babashije kuyumva amajwi yayo, n'indirimbo iryoheye amatwi rwose. Wajya na hano muri description nashyizemo link yayo ukareba iyo audio. N'indirimbo nziza cyane, n'indirimbo rwose iryoheye amatwi ku buryo buri muntu wese ayumvishe yumvise ko ari indirimbo nziza. Reka tubashimire cyane ni Pilot Rwanda, kanda subscribe, like na share, haburi ukomeze ubane natwe. Gatanu kuri gatanu, ndabashimiye cyane mwese mukomeza kudukurikira mukurikirana ibiganiro n'amakuru tuba tugenda tubagezaho. Gatanu kuri gatanu, muri aba gaciro. Bless up, peace up, ndabakunda cyane.